ese ko mutavuga na amahoro umva nda yawe ntayiri hano ugendera ariko madam sana nywera amazi so kitambwiye ngo pardon nubwiye gutyo kubera iki se you know what oh my god thank you my king Inyota ntago yakwishe. Ah, wahura niki? Uzizwa riri hanze? Inde umutwe numva neza byo guturika. Oh, pardon ko kurangara. Reka nkurebera kajiwe inkweri, sibyo? Ah, ndebera sata. Sata n'injuri ho sata n'injuri. Nige ufite uko bayoho kabisa. Sureba Hagarize kugira ngo niho wayenge. Iryoshye kuri? Yego. Iryoshye kuri bajya niho wayenge. Yego rusomeho. Washaka wowe nuko nari wowe mugabo nukuri ese cyakirumbo cy'umugore cyagiye sha nkubwiye aho yagiye namamubeshye pe gusa hari umugabo bahoze bari kumwe hano menya ari we bajyanye ari kumwe n'undi mugabo nshere kuhindutse yambura mukuru kuko niwe utumye uhinduka oya nta kibazo she
ko wari ubaye nk'indya z'impeshyi gute suka nose naguze indabo zo mu mpeshyi nizo bahora buhira umunsi nijoro ubwije utazuhiye sinzi ko zaba zimeze ariko sheri nawe rwose ariko umugeni ukambwira amagambo meza nkagenda nkamanuka nkasubira ibwana hasi gukambakamba rega nanjye bise mbereho ntabwo nifuza kuzabona uyu musatsi wawe mwiza gutya wirabura warabaye umweru kubera gusaza imburagihe reka reka rwose njye washatse siri njye washatse no gutya urakoze pe nse twagiye kwiruhukira ubundi ya mbura mukora y'umugore itaragaruka uranutekereze n'umutekereze wo kuyagaruka ntabwo ari wanjye nawe niba wabikandi ariko isoni ntizica umubyinnyi nk'umurebyi da ubuze aho uko ubitsinda mwaho none utangiye kunyihamagarishwa ngo ni ibiki ni ibyo ureba nyine kandi rero mva nkubwije aho nutareba neza wakura imbwa yiruka gira uti nzahasora imbwa akazi yiruka nta soni wa mugore n'udashaka amahoro muri iyi nzu watumuka atumuka ubona yatangiye kuba umurozi kazi si ngo ibi birozi yari yatsinda aho ngaho mu misego havise nawe utabikoraho wa mugore utangiye kuzana ibibazo mu nzu yanjye ushaka kundogaho mugabo mwiza ndarengana ntabwo yagiye wabizanye ndetse n'uyu nguyu wabizanye yabishya no mu ntebe ishya no mu ntebe swida agatsinda ntikajya kemera wavuze ko ariwe utarageze inyungu senge wakugira inama ariko uwo masenyeri uri kunyurira inama atampaye ni izihe inama ze ngewe sake aho nabereye ngewe mbana nawe nigeze ngira umukeke iwanjye wo kumaze iki se cyakora uragaragaye mada ubu ngubu winjiyemo wagenda woga cyangwa ugakenera umusare ntakimaze koko ishari amatiku none agatangiye gukoresha ibirozi njye nta mwanya mfite wo kubandogana namwe sinabuze iyo mba niyo ndaye yawe uvuze buki wakagore mpamvu mbabwire hamwe sinzi yambura umuntu ntabwo conditions kubarenza ntabivuga si ngaho ntumwiboneye atangiye kuzana ibirozi none dore azamuye umugara ahangaha ntubibone kandi mpora mbikubwira buri munsi uriya mushenzi w'umugore icyo umaze kubona ni ukugira icyo dukora hakiri kare voila
Faku umaze kubyumva none reka nkugire inama ndeba hano umbwire kandi kuri buyikurikize uranyumva neza mbwira nyine mbwira nawe umva umbwire mwikundishweho urumva umufate neza umubwire utugambo twiza umuguyaguye nyine ubundi ejo mu gitondo nigiye ubwanjye uzabategurira icyayi urumva mu cyayi iki kiremwe uburozi ubundi aceho ape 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 hari gizimana turongeye turahoye ariko mana ese niko twari twaraburanye abakuruzi amakuru ni meza se ubwo mbwira noneho mu rugo bisigaye byifashe gute umva nagashye ndabona bishimye umugabo yabwiye amagambo meza umva ubwoba bwanyishe ari ubuzi ngo akandupfa ngo ntabwo ndi isokora kireba byanshanze ngo isoko isokora nase arashaka kuba muhazi ntashaka kuba muhazi simbizi kunono izi noneho nagashye yambwiye burya mukobwa burya ngo nyiransibura nyayikiva nawe unyumvira ibyo bintu usigaye ufite udukurusha amakuru asa undi nta muti uhari ubivura basi ariko rewe nsesa noneho ngo umuti ndetse urinze ungana gutyo ugashaka umugabo utazi ibyo bintu none sisari njye nabimenya gute umugabo wanjye ntago ari imbata yirirwe mu mazi ushobora kuvuga ko umugabo wanjye ari imbata noneho ntara ntago mvuze ko umugabo wawe ari imbata njye ikintu nkubwiye asubire ndumva n'umugabo wawe atari byo byatuma atura urugo ngo ni uko utari isoko shase aho yirirwa hose cyangwa tuba turi kumwe genda nawe yirirwamo bakabimubwira akaza yashyushye ibyo se bigatuma atura urugo rwe rero uzashaka abantu bakuru bakugira inama hakiri kare iyo udafashe umugabo neza ngo umukwe cyangwa ushaka aragucika akigendera saa mva nkubwire njyewe umugabo wanjye abimbwiye deje nafata akabido nkakajyana mu cyumba saa mazi se yaba ashaka njye ndumva ariko nabikora ari yewe utumye neza cya cyakose nda cyamba uyu munsi umbereye mwiza tu oyeda ha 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 ariko rero buriya rero kabatsi haro twicaye twagira ibihe byiza tuhagira ibihe byiza turagushaka turakubuza uko twaraye watugarigacye rega buriya nanjye namba nagiye gushakisha ntago biba byoroshye ndabyumva gushutsi wanjye ariko rero ishirura gushashiraga cyane usurubuntu wanjye kumaciyazi wo ndayiguha ntakiba usurubuntu wanjye rukuvuga rero nibyo bindi bavuze ngo ubona abantu bagenda ukagira ngo turiho tuba twarashize neza ariko se niko sake kunzi ko imana nta kintu itagukoreye yaguhaye umugore mwiza uteye amabengeza uteye neza mbese harya ngo babyite ibisabo aruzuye ntubwo imana wawe yishinze iki koko wowe uburyo wese uravuze rero uva kubwije uruciye mu rugo koko ntamenya ikiruri bodari barabivuze ruhuri waba uri ugira ngo umugore ari poshete ya telefone umugore ntabwo ari poshete ya telefone niyo ubona ukabona ari nziza kuko nta handi hantu biba gukitse none se hari ikintu nshaka kumenya umugore wawe hari ahantu ashobora kuba gukinga ku buryo hari aho utagera ukuri ubu rubuga wakubwira ngo ujye uhora uryiyotse wabyemera koko none se inyotse n'umugore wawe bihuriye hehe nakubwiye ngo rewe sanje nta mugore afite ari ukuri kw'ibana ahubwo ukagira inkuru ariko ngo wazanye undi mugore ngo mu rugo iwawe ngo uvuzige ufite abagore babiri ariko ubugabo hubwo bubukura hehe ba ubugabo hubwo ibyo bigabo kuko buriya ari ubwana wo muri famiye yari iwaje uburenganzira bwanjye ndamushubikiye njyewe wajye kwa sake reka nkubwire rero sake urumva neza ushobora kuzikururira ibara utazabasha gusiba uvuze uzagende gakeye urumva neza uzagende gakeye rwose ariko shaka kabatse
naguhabagaye ngo tuwe inzoga naguhabagaye kugigisha wowe umva reka nkubwire kunywa izi nzoga nta nama nkugiriye nta bushuti bwaba burimo ngere kandi nge nkugira inama inshuti yawe uva rero uva kubwire uratega batwi wateza batwi tegira gutya bore kurukuyu oya ndakumva reka uzavugire kuzoga waguze ayara amafaranga yagize izoga rizage uzavugire kuzoga sake uzansuzugurire ku nzoga izi nzoga nange nazigurira gasuzuguro izoga yawe wazibaze bosha umva rero reka nkubwire urumva n'ibindi sake ntawunda ku gasuzuguro uranyumva neza uranyumva utamagara hejuru uzansuzugure utamagara hejuru izoga nange nazigurira utamagara hejuru kwanza rekaje kwakizanje kuri kontwari genda sha mbese nakomeza kugusuzugura ko diano gutaho guma nka nkuza ngusuzugura sha hagusuzugura mbese yano ndetse hagusuzugura nyina nyimbwa oshenze urabona ngo ndakagurira inzoga kakaza kanyigisha gashenze ndaziwesha ndaziwesha zanje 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 nigurisha mbwa gusa Come, umva se, umva mugi. Ako wareka kugarira ho gato gamwana. Akaza shirwa no gucuruza iri cupa nzarizane ejo. Urumva? Ntabwo umuntu yansuzugura hano mu kabari giye. Ndumuntu w'umugabo wihaye. Umva neza. Njewe nta kuntu umuntu yansuzugura. Suzugura njewe iwanje. Sheri wabaye iki ko numva uri kwitotomba none ubyagenze gute? Wahura niki? Imbwa ngo ni sake ko yamfashe ikajya kumbwira ngo iragiye kungurira inzoga. Yarangiza ikansuzugura mu bantu bose bakanyokama bakanyota. Urabizi kuriya mugabo yananiranye ubu urashaka kuzazana imico mibi muri uru rugo rwacu maze urugo rwacu rumere nabi ubwo nawe uraje unteteze hejuru nkuteteze hose nange ndi inkoko mbe ni inkoko barayirya kureka nkubwiye kama maje kubona ko abagabo bose iyo umugore aberetse icyubahiro mu basuzugura abagore bose ubundi si ubuntu utanyubashye wakubahandi umva reka nkurike ubu nk'ubu ngubu ndamutse nta kintu nkubwiye wava mu ndi umugore mubi nta n'isoni kubera ko mwaba ariko ubundi urambaza iki urambazikira wanshingutse hejuru wagiye urakoze kamare kandi urakoze ntawutaniye nabo ntawutaniye nabo nawe ariko agenge agenge saa agenge kabisa urugo gito ruborana amarira Thank you.